Ndabasuhuje n'abashimira ko mukomeje gukurikira gahunda za TV1 n'umwanya w'amakuru arambuye n'amakuru kandi agiye kugaruka kuri izi ngingo zikurikira. Kuri wa kabiri urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwerekanye abantu batandatu bakurikiranweho ibyaha byo kwiba imodoka bakoresheje ibyangombwa mpimbano bakazigurisha, rusaba abagura n'abakodesha imodoka guhorana amakenga. Naho mu murenge wa Shyira mu karere ka Nyabihu hari abageze mu zabukuru bari gutabaza nyuma yo koperative yabo isenyutse, amafaranga arenga miliyoni enye y'imigabane yabo bari barizigamiye akaburirwa irengero. Hari abaturage mu murenge wa Nyarugenge mu karere ka Bugesera bashinja amwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze kudindiza gahunda ya Girinka, aho ngo hari aborojwe bagurishirizwa inka nkuru zigasimbuzwa inyana, amafaranga asagutse abayobozi bakayikubira. Hanze y'u Rwanda, umuryango w'abibumbye watangaje ko imirwano n'intambara bikomeje kwiyongera muri Sudani mu duce twa Darfur na El Fasher iteye impungenge ngo ko hafi igihugu cyose kimaze kwibasirwa n'inzara. Alo, waramutsheshiri wanje. Utekereza ko guhora wivuganira n'umushu ari byo birenze? Natwe niko tubibona. Ubona nta cyakurutira kugaragaza impano yawe. Niko bimeze. So guys, uyu munsi tugiye kuganira ku gaseke. Agaseke njyewe gafite byinshi. Kamari, ese wowe kakumariye iki? Manudi, Manudi. Halo Manudi, niba iki uri kunkura mu kazi? Hero mabuja, byahe kandi noneho bimeze neza cyane. Umva ukuntu biri no guhumura. Ako Manudi, urumva nakumva ko ibiryo bihumura koko? Ubona nta cyakurutira umwuga wawe. Erega, natwe niko tubibona. Dushyigikiye buri kimwe agaciro mu buzima bwawe na irekure nshya. Buri wese arahishiwe, wikwisondeka. Kanda akanyenyeri ijana na mirongo ine urwego, uhitemo agaseke kawe ka pakisi zo guhamagara. Cyangwa akanyenyeri gatatu kane gatanu urwego, uhitemo bando za interineti uryoherwe n'umuvuduko wa 4G. Bahaye ikaze nanone ngiye mugiye kubana muri aya makuru ndi Hope Sengabo icyizere. Reka tuyarambure. Mu kibaya cya Bugarama mu karere ka Rusizi, abahinzi b'umuceri babwiye TV1 ko ngo nubwo umukuru w'igihugu yavuze ko ku kibazo cy'umusaruro w'umuceri wabo ndetse ngo ukanagurwa ngo batahawe amafaranga y'umusaruro wabo. Ni mu nkuru ya Alfred Ntakirutimana. Ni abahinzi b'umuceri wo mu kibaya cya Bugarama bavuga ko nyuma y'aho umukuru w'igihugu avuze ku kibazo cy'umusaruro w'umuceri weze muri iki kibaya ariko ukaba arabuze isoko, bamwe mu bayobozi bahise bacicikana bashaka uko uyu muceri wabonerwa isoko. Icyakora abahinzi bavuga ko nubwo uyu muceri wabo wajyanywe batarabona amafaranga. Ndetse naho uyu munsi TV1 yageze twasanze bari gupimura uyu muceri, ariko abaturage batubwiye ko batizeye ko bazahabwa amafaranga yabo. Nyamara nubwo bimeze bityo, umuyobozi w'aka karere ka Rusizi Dr. Kibirigani Seti yari yabwiye abanyamakuru ko bazapakira uyu muceri amafaranga ahita ashyirwa kuri konti za koperative z'abahinzi. Nyamara siko byagenze. Batwaye umuceri wanjye ku itariki 16 z'ukwezi kwa kangahe? Z'ukwezi kwa 8. Kugeza ubu ntabwo urabona amafaranga? Nta mafaranga ndabona, ntayo ndafata mu ntoki ko ntabure. Yaratubwiye ati amafaranga arahari, nta deni, nubwo mupimuje murayabona. Amafaranga twarayabuze kugeza ubu ntitubizi, natwe tubyaratuyobeye. Ni inganda zirayabimye? Turabizi se ko twabonye batwara umuceri nk'uko bari gupima umuceri hano, umuceri bakawujyana kugeza ubu. Nanjye nagiye kwibariza bambwira ko ataraza. Ntayo bari, ahubwo ngewe hari amakuru mfite bavuze kuko noneho ngo tuzayabona mu kwa 11. Ni ukuri n'uwari ufite utwumba yaratugurishije, wari ufite itungo yaragurishije, ari uwo nzi wagurishije n'inka nayigurishije kugira ngo umwana ajye ku ishuri. None se kubwo umuntu ahinga avuga ati ndahingira abana bajye ku ishuri, ubwo ibyo bintu mubona ari ibiki? Mubona turi guhingira iki noneho? Ese ubu noneho umuceri tuzawuhingisha iki? Amafaranga ntayo, ahubwo babitesheje agaciro abagura umuceri, babitesheje agaciro ibyo perezida yavuze. Ese wumva byo barabisize mu bikorwa? Ntabwo babisize mu bikorwa. Uyu bari gutwara we nta n'igihe turi gutekereza, amakuru tugenda twumva ariko ni uko twumva ko bashobora kuba bari kuwupimura amadeni, tugomba kuzategereza igihe wasohokeye bakazakunda bakatwishyura. Nuko turi gutanga umuceri rwose tugenda twumva ayo makuru gutyo. Ntabwo tuzi igihe tuzahererwa amafaranga, turagira ngo turebe ko twapimuza bakakunda bakaduha nyine n'uwo kurya, kuko iyo utapimuje
uwo kurya ntubona nubundi nzara iraguma ikakwica ntayo namwe nibibu kwezi zaba ariko nzakoma mashi kwezi ko ikose iramutse bari yaduye kwezi nakoma mashi bati batugire vuba ikindi kibazo dufite kugira isa nubwo bari gupimura imiceri abantu bari kubona amafaranga bari kutubwira ngo na madeni nuko bimeze rero mudufashe nituzi nimba ari ideni umushoramari uri kutwara arinde usibye ko bapimura gusa bagatwara ntiturakamenye twishyura arinde abaturage bavuga ko bifuza ko mu gihe bajeje umuceri wabo bajya bahita bishyurwa kugira ngo nabo babone uko biteza imbere icyo twifuza nuko baduha amafaranga batugura baduha amafaranga vuba Bwana Habimana Alfred umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe ubukungu avuga ko uyu muceri uri kugurwa na leta bityo ko abaturage badakwiye guhangayika ngo ntabwo leta izabambura bari kugenda babishyura gake gake ntabwo bahise babishyura rimwe babanje kujya bishyura uwo bapimuye ariko icyo turizaza nuko ntabwo bazabambura mubabwire bashyira impungenge kwara nayo babwiye twaniganire n'abayobozi babo amakoperative ko ni leta yohereje umushahara nta kibazo leta yabikurikirana ntabwo umuturage yakwamburwa kandi yarahinze kuko yaza leta yafashe umuturage afashwe umusaruro wo guhomba ntabwo rero babambura amafaranga kandi cyari kigamije ko kugira umuturage afunguke aha muri iki kibaya cya Bugarama hasinga abahinzi bagera ku 7439 bibumbiye mu makoperative ane iyi koperative rero twe twasuye ni koperative bita Koproroki aha hasanzwe hanikwa toni 600 z'umuceri abahinzi bakishimira ko kubwo bari gupimuza ngari bwo noneho bemereye guhabwa umuceri wo kurya nyuma y'amezi ageze muri ane cyangwa satanu bejeje umuceri ariko batemereye kurya kuko batari babona uburyo bwo kupimuza mu kibaya cya Bugarama nari Ntakirutimana Alfred TV1 Mendi makuru bamwe mu bakoze mu rugo baravuga ko uburenganzira bwa ubuhonyorwa bakabura kirengera uko usanga batagira amasaha yo gukora n'amasezerano y'akazi bityo bagasaba ministeri ifite umurimo mu nshingano gushyira imbaraga mu kwemeza amategeko abarengera Jean Baptiste Nkurunziza mu nkuru irambuye Mu bihe bitandukanye abakozi bo mu rugo bakunze kumvikana bavuga ko akazi bakora kadahabwa agaciro nyamara gafatiye runini igihugu n'umuryango biba kukwirukana saa 12 uri umukozi ubatekereza se ko uri bugihe none cyane cyane n'umukobwa bakarya nk'ibiryo bishyushye bakaguye ibikonje narakoze nk'umwaka boss aje arambwira ati nawe mfite utaho uzagaruka koze nk'agakosa gatoya akabara yakwimye kuri ubu bamwe mu bakozi bo mu rugo bagaragarije ibitangazamakuru bya TV na Radio 1 ko kimwe mu bizitiye iterambere ryabo ari uko nta mategeko ari yo kubarengera nk'abandi bakozi kuko umukoresha ashyiraho amabwiriza agenga aka kazi ukabyumva mu busanzwe nkora akazi ko mu rugo urugero washaka nk'amafaranga ugasanga arayakwimye ukaburaho wajya gutanga ikirego cyangwa umuntu wakurengera ugira nk'amasaha yo kuruhuka hari igihe abadafite akazi kenshi ukaruhuka ariko iyo afite akazi kenshi ntabwo uruhuka konji bigenda bite nta konji ibaho kereka wenda iyo ukumbuye iwanyu ukajya kubasura kandi ni igihe gitoya niba asatse umukozi wa leta ajya mu rugo akuruhuka wowe nuruhuke urumva hari ibirenze birimo bifuza ko hatekerezwa ishyirwaho ry'amategeko abarengera nk'abandi bakozi kugira ngo akazi kabo gaheshwe agaciro kuko gasuzugurwa na burumwe amategeko akwiye kujyaho ajya bari akazi gake yakagona akaguhemba 15 cyangwa 20 ndumva arayo ngayo kubwishingizi bigenda bye urabwitangira nyine cyangwa iwanyu bakagutangira abenshi nyine barabisuzugura nabakoze ariko hari igihe baba bagufata nk'umwanda twumva mwadushyiriraho amategeko nyine azajya arengera abakozi bo mu rugo nyine igihe bahuye n'ikibazo nk'icyo kuko ubu ni umukozi kuko wo mu rugo ukora n'akazi kavuna nyine abaho kivugirwa bakadushyiriraho wenda abantu bashinzwe nko kujya bamenya abakozi bo mu rugo ati niba ngejeje ikibazo ndacyakira gutya ku ruhande rw'impuzamiryango Inspire Zamuka ifite mu nshingano guharanira uburenganzira bwiza bw'abakozi bo mu rugo bagaragaza ko icyuho kinini kiri mu kuba nta mategeko abarengera hari bagasaba ko mu itegeko ry'umurimo hakwiye kuzirikanwa ku ngingo irengera abakozi bo mu rugo uyu ni Nzaramba Silvestre umukozi w'urugaga rw'amasendika yigenga mu Rwanda kosiri ariko ku masezerano mpuzamahanga yerekeye ku mukozi wo mu rugo kuko ni akazi kihariye nimero 199 ntabwo u Rwanda rurashyiraho umukono niteko ry'umurimo yo muri 2018 ntabwo u Rwanda rwigize rushyiramo by'umwihariko umukozi wo mu rugo ubyaye baramwirukana sibyo nta konje nta bwiteganyize bw'abakozi usanga bafatwa nabi n'abakoresha abakoresha ntibakurikiranwe ushobora kubukora mu rugo runaka bakaguhemba 50,000
wakora mu Burundi bakaguha 5,000 bakitwaza yuko ngo bagucumbikira ministeri y'abakozi ba leta n'umurimo urumva icyo yakora ni iki nuko yashyira nibura ya mategeko ari masezerano zangingo ziri mu masezerano mpuzamahanga zikashyira mu iteko ry'umurimo cyangwa bagashyira n'amateka afasha babakozi bo mu rugo ku ruhande rwa ministeri y'abakozi ba leta n'umurimo ari nayo inafite mu nshingano aba bakozi bo mu rugo mu nshuro zose ibitangazamakuru bya TV na Radio 1 byagerageje kumenya icyo bavuga kuri iki kibazo cy'ishyirwaho ry'amategeko arengera abakozi ntibifuje kugira icyo babivugaho kugeza ubwiye inkuru yakorwaga kimwe mu bigarukwaho ko bidindiza iterambere ry'abakozi bo mu rugo nuko badafatwa nk'abandi bakozi mu buryo bw'amategeko ibituma abakoresha baba aribo bagenga imiterere y'aka kazi gatunze benshi cyane cyane mu mijyi ni mu gihe mu mboni z'abamwe basanga idindira ry'ishyirwaho ry'aya mategeko barengera hari ababihuza nuko mu gihe uburenganzira bwabo bwababwubahirizwa benshi baba batagishoboye kubakoresha bigateza ubushomeri kuri benshi gusa bagasanga ibi bidakwiye ko biba urwitwazo rwo kwirengagiza uru rwego rw'umurimo rutagira kirengera magingayi Jean Baptiste Nkurunziza TV1 Teka dukomeze namakuru arambuye hari abaturage bo mu murenge wa Nyarugenge mu karere ka Bugesera bashinjira mu bayobozi b'inzego z'ibanze kudindiza gahunda ya girinka aho ngo hari aborojwe bagurishirizwa inka nkuru zigasimbuzwa inyana amafaranga asagutse abayobozi bakayikubira Dedone Nshimiyimana araturamburira iyo nkuru Ni bamwe mu batuye mu mudugudu wa Rugero mu kagari ka Rugando mu murenge wa Nyarugenge mu karere ka Bugesera barashinja komite ya girinka ku rwego rw'umudugudu kugurisha inka za bamwe zari zigeze igihe cyiza cyo gutanga umusaruro bakazisimbuza inyana zikiri nto amafaranga asagutse bakayikubira umuturage woroye inka akavira amahu kwara yoroye tumaze kuyorora turayibanguriza bwa mbere ku kimasa yanga gufata tuyiteza inanga veterinari yayiteje inanga ishuri ebyiri yanga gufata ubwo twahise tubwira komite yagira inka iraza imaze kuza na mudugudu barayireba nyine bahamagara umusheretsi barayishima barayishyura 300,000 bamaze kuyishyura 300,000 baragiye batureberamwo agaka gatoya barakazana ngo nitwororako amafaranga yasagutse nayo twabonye garakeye njya ku kagari ngiye kugisha inama maze kugisha inama Sedo yarambwiye ati guma hano ufungishijwe ijisho ntuve hano ubu kugeza na nubu nta nka afite ibundi uko byari bimeze aravuga nimba baguhaye inka ni ukugira ngo iguteze imbere ubashe kugira icyo ugeraho iyi nka yabyaraga umuntu akaba akennye yagendaga kitura yamara kwitura ikongera ikabyara yagira ikibazo yagurisha akana kayivuye hakikenuza yagurisha nyina agasigarana umwana mu buryo bwo kutazima igicaniro ariko ntibikunda rwose barazigurisha ugasanga ubuyobozi nibwo bubashije kukurebera kurenza wowe wayivunikiye yorora umuturage iyo yoroye korora biravuna kugira ngo orore inka ive mu kamasa gato igeraho iguha umusaruro uba waravunitse bihagije ubwo ni ukuvuga ngo mudugudu bwe agahita yigurisha amara kuyigurisha akagenda akaguramo akamasa gutyo kugeza ubwo inka ishize bakagura ihene ingaruka bezi bigira umwe wari kuzaziturirwa ntayabona bituma abaturage bakomeza gukena nkuko ko perezida yabahaye inka zagira inka ngo bibesheho banywa amata none ubu ngubu nta muturage unywa amata niyo ndetse zanashize ahubwo kwari muri umudugudu urebye arimo nk'inka zitarenze 10 Muri abo baturage hari n'ugaragaza ko imyaka 5 ishize inka yari yarahawe igiye muri ubu buryo akagira impungenge ko yakomeje kubarirwa mu mubare w'aboruye mu gihe iwe ngo igicaniro cyazimye kera ubwo nasigaye nanditsweho ko noroye n'izi saha ndumva imaze imyaka 5 igiye ntago muri giri nk'abampanaguye ko noroye ndacyariwe nk'umuntu woroye na yanka yaraheze ubundi byifuzo uhereye ku nka twagiye tubura mu bibazo nk'ibyo dukwiye kuzigarurirwa ubuyobozi bw'akarere ka Bugesera bugaragaza ko butari buza aya makuru bityo ko bugiye kuyakurikirana ni mu butumwa twahawe n'umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Umwara Angelique gusoma muri iri jwi byose turabijyanirana kuko ntago byemewe kuzimye igicaniro niyo umugenerwa bikorwa agize ibyaga agapfusha inka arashumbushwa Imibare yo mu mwaka ushize wa 2023 itangwa n'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi igaragaza ko kuva gahunda ya girinka yatangira mu mwaka wa 2006 hamaze gutangwa inka zisaga 450
haraho yagiye itanga umusaruro bari abakene ubuzima bugahinduka ariko akaba n'ahandi ugera ntihabura bakubwira ko bitewe no kuba bamwe mu bayobozi mu nzego z'ibanze barayibonye makaryo hari ubwo birengagiza amwe mu mabwiriza agenga imitangire n'imicungire y'inka zitangwa muri gahunda ya girinka intego zayo ntizigirwe uko bikwiye ugasanga haraho umugenerwa bikorwa yagumye hahandi ntiyarenga umutaru abahingukiye se kandi wumva tworerera abayobozi Dieudonné Nshimiyimana TV1. Mwende makuru kuri uyu wa kabiri urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwerekanye abantu batandatu bakurikiranwe ibyaha byo kwiba imodoka bakoresheje ibyangombwa mpimbano bakazigurisha rusaba abagura n'abakodesha imodoka guhorana amakenga. Erwa Isengwe arakomeza n'inkuru irambuye. Iremera kuri sitasiyo ya RIB ahagana mu masaha 5 n'igice kuri uyu wa kabiri nibwo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwaherekanye abantu batandatu bakurikiranweho ibyaha byo kwiba imodoka bakoresheje ibyangombwa mpimbano itangazamakuru aho bajyaga kuzikodesha ku bakora uwo mwuga bikarangira batazisubije ahubwo bakazigurisha mu mazina y'ibyangombwa bahimbye umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB Dr. Murangira Bitsiri yasobanuye ko iri tsinda ryakoraga ubu bujura ashingiye ku byo bivugiye mu iperereza no kuvuga ngo muri ya gahunda yabo hariho ukora amasezerano na nyir'ubukode ukodesha imodoka hakabaho n'ujya kuyigurisha mu rwego rwo kugira ngo basibanganye ibimenyetso hakaba na Nzeyimana Patrick uyu nawe yishakaga abaclient bagura izo modoka aba bakaba barafatiwe mu bice bitandukanye ndetse mu bice bitandukanye by'igihugu izo modoka nazo zikaba zarafatiwe mu bice bitandukanye by'igihugu mu turere twa Nyamagabe Kayonza na Gicumbi aba bafashwe bakaba bacumbikiwe kuri station ya RIB ya Nyamirambo ariho bafungiwe ndetse na Nyarugenge Seneza Olivier umwe mu bakora umwuga wo gukodesha imodoka nawe wibwe muri ubwo buryo yatanze ubuhamya bw'uko byamugendekeye ngo yibwe ariko anashimira RIB yamufashije kugira ngo imodoka yigaruke narayibuze nyuma y'iminsi runaka twaitwa twumvikanye nabo bantu yuko bagombaga kuyimarana iminsi 5 nyuma y'iminsi 5 rero ntago bashoboye kwigarura ahubwo na bahamagaye mbabaza iyo modoka yanjyaniri ntibashoboye kunsubiza ahubwo na telefone ntibazitabaga birumvikana n'umunezero kandi nkasoza nshimira urwego rw'ubugenzacyaha RIB ku bw'ubushishozi n'ubunyangamugayo bagira mu gukurikirana ibibazo by'abaturage kuko iyo bitaba ibyo ntayo mba narabonye umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB Dr. Murangira Bitsiri yavuze kandi ko bane mu bibwe imodoka zabo bamaze kuzisubizwa gusa nakangurira abagura n'abakodesha imodoka kujya bahorana amakenga y'ibyabo mu rwego rwo kwirinda ingaruka nk'izi zishobora kubizamo abantu bakodesha imodoka turabagenera ubutumwa mu buryo bwa rusange twavuga ko bagomba kugira amakenga egiye tuvuga amakenga hano no gushishoza nta kindi tuba tuvuga gushishoza niko kugira amakenga nicyo dusaba abantu ntabwo umuntu uje akubwira imari ishyushye uje akubwira igiciro gitoya uje wibaza ariko umuntu impuha mfitiye nizi ikindi noneho rero abagura imodoka nka bari abantu baguze imodoka izo enye hari n'izindi zigishakishwa ubu ngubu barahombye baguze n'umuntu utariwe kwirinda rero ibihombo nk'ibyo ngibyo amafaranga naya wowe ugiye kugura nta kintu cyo kugushyushya ngo imari itagucika ibintu ngo dutomboye imari ishyushye nibyo bibata mu gihombo nk'iki ngiki RIB yatangaje ko dosiye zabo zamaze gukorwa ndetse zanashyikirijwe ubugenzacyaha bakurikiranweho ibyaha bitatu ari byo gushyiraho umutwe w'abagizi ba nabi cyangwa kujyamo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya ndetse no guhimba guhindura inyandiko cyangwa gukoresha inyandiko mpimbano muri ibi byaha bakurikiranweho igitu gihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 2 naho ikinini muri byo akagihanishwa igifungo cy'imyaka 10 Erwa Isengwe TV1 mu mujyi wa Kigali Reka dukomereze aya makuru mu murenge wa Nyamiyaga ho mu karere ka Kamonyi abaturage basabira ubutabera mugenzi wabo
wakubiswe na mudugudu nyuma yuko ngo uyu muturage yagiye kwihaniza kwa mudugudu kubera ihene ze zamwoneraga none ngo ikirego cye kikaba cyarirengagijwe abwirwa ko kurega mudugudu ngo ari ugusebya ubuyobozi ndetse ko ngo mudugudu atari umusivile Kamera ndi kumana araturamburiye inkuru nakuzwe n'umukuru w'umudugudu uyu muturage avuga ko yakubiswe n'umukuru w'umudugudu ngo amuziza ko yamwiyamye kuko yaramwoneshereje aragiye hene ku murima zikamwangiriza ibiti bye biturutse kuko uyu muturage ngo yaragiye kwihaniza urugo rw'umukuru w'umudugudu ariko adahari nyuma ngo umukuru w'umudugudu yaje kuza amusanga mu bandi abari hamukubitira ngo amuziza ko yamutereye urugo bityo nawe ngo agomba kumuhana gisirikare sibori umukuru w'umudugudu yarabiziritseho ibiti by'amagereveriya none mbiyamye bahita nimanukira ndije ndabazizituriyene abatage bararibaga amaze kuzizitura ndamanuka umurahita hamagara umugabo we atega moto azana n'umwitwa akagenda ushiri umutekano banzaga no gasatero nicaye arabona ngo ndumusuvire mwendi makuru ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango burasaba abikorera gushaka ibikorwa bakorera mu mujyi wako byatuma abo mu tundi turere bishimira kugasura inshuro nyinshi ibi rero bwa bisabye mu mwiherero wahuje abikorera ugamije guhuriza hamwe ibitekerezo byatuma Ruhango itera imbere kurusha ukwiri ni mu nkuru ya Daniel Ducimo Muremyi kongera ubwiza bw'umujyi wa Ruhango na serivisi zihatangirwa abatuye mu tundi turere n'abahanyura abakajya bawusura kenshi kandi bakawutindamo ni kimwe mu byo abikora basaga ijana n'abayobozi b'aka karere bari kwigaho mu mwiherero wabahuje kuri uwa 17 Nzeri hakaba hagamijwe ko abo mu turere tudukikije n'abanyura muri Ruhango bifuza kuhagenda bakahagenda kenshi bakahatinda kubera ubwiza na serivisi zihatangirwa ikibazo rero maraza kutubwira ni ibiki mubona twakora kandi dufite mu ruhare twabikora mu gihe kingana iki kugira ngo bigende gutyo uretse ibyo abikorera abari no kwiga ku byatuma barushaho guhora bunze ubumwe bashyigikirana bakora hamwe kandi bagirana inama muri make bakundana ikindi bari kwigira hamwe uko bashyira mu bikorwa igitekerezo cyo gushinga iduka mu mujyi wa Ruhango rikomatanyiriza hamwe ibintu hafi ya byose abatuye aka karere bajyaga kugura mu mujyi wa Kigali ikindi bari kwigaho kandi ni ibikorwa bikwiye gukorerwa mu karere ka Ruhango bijyanye n'amahirwe y'ishoramari ahari icya gatanu hari gusuzumwa ibyatuma akarere ka Ruhango karushaho kuvugwa no kugaragara neza mu Rwanda rw'utundi turere meya w'akarere ka Ruhango yabwiye itangazamakuru ko ibitekerezo kuri izo ngingo eshanu akarere nikamara kubikusanya kandi bigashyirwa mu bikorwa byitezweho ko bizateza imbere uretse abatuye aka karere n'igihugu muri rusange nk'abacuruzi ubwabo bari busohokanemo iby'akarere twabafasha bari busohokanemo igihe bizakorerwa ibyo ngibyo ibyo rero uko igihugu kigenda gitera imbere uko akarere kacu kazazamuka ubukungu bw'igihugu nyine n'uko nguko buzamuka niko abaturage b'akarere ka Ruhango bazabonamo imirimo ku ruhande rw'abikorera barashimira ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bwateguye umwiherero ndetse babona ibitekerezo bivamo n'ibizashyirwa mu bikorwa abizatuma bakomoka bajyaga bajyana ishoramari mu tundi turere bazajya babanza gutekereza kurigumisha mu ka Ruhango umuntu afite ashobora gukorera hashaka muri iki gihugu bitewe n'amahitamo ye ariko mu kwicara burya abantu iyo mutaganiriye ntago mumenya ikibazo nta nubwo washaka umutu ikibazo utakizi ngira ngo uko abantu barushaho kwegerana no kuganira dushobora gufatikanyiriza hamwe umuntu akazana experience y'uwagiye undi y'uwagiye twamara kumenya icyabajyanye turaba tumaze gufacinga ikibazo gituma bagenda no kugikemura biratworohera ubu rero ngira ngo uyu mwiherero nicyo ugamije kugeza ubu ibikorwa na serivisi n'ibindi biri mu karere ka Ruhango buri kimwe nibura gisurwa buri kwezi cyangwa kigaha serivisi abantu barenga ijana bashya abavuye mu tundi turere aricyo kibazanye gusa nta kindi hari amashuri yisumbuye na kaminuza ya Gitwe n'iya UTB ndetse n'amasoko acuruza imyaka n'amatungo hakaba kandi ubukerarugendo bushingiye ku iyobokamana kwa Yezu Nyirimpuhwe hakaba ubucuruzi bwa kariyeri n'ubucuruzi bw'ibikomoka ku buhinzi nk'imyumbati naho mu birebana n'amahoteli ho
nayira atangaza serivisi zihariye itanga zituma abatuye mu tundi turere baza arizo zonyine baje kureba ariyo mpamvu umuyobozi w'akarere ka Ruhango asaba ko barushaho guhanga udushya ndetse akunda no kugira inama bikorera kwashyira serivisi zirimo ibikinisho by'abana byiza cyane byakuru abatuye mu tundi turere bakajya bahasohokana abana babo. Daniel Dushimu Muremyi mu karere ka Ruhango. Arakoze cyane Arsene. Naho tuyije ku musozo w'aya makuru nkaba mbashimiye mwese abo twabanye. Jye nari Hope Sengabo Icyizere, mukomeze kugira ibihe byiza.